6 ibitego 3-2 Arsenal mu byukuri iri muri yashusho yayo biyagoye ariko ikayabona Declan Rice kiri mwiza w'umukino tuje kuri ARTETA sugezeho cyatunyibutse neza nta periode twabonye ARTETA ari kumena aba nyiri equipe abegera cyane bategetswe guhura buri gihe muri pre-season niyo mpamvu Messi akora déplacement wabonaga abakaresa kubera Silibas dokwa kameme turebeye kure nuko bakaresa no kubereka ati nyine squad nyine umwataka nyine umukinyi runaka sibyo nako nagujuka mu gitondo uvuga ati ngo ngiye Arsenal mwamaye ngiye naje ndi coach none mbaye manager none akakanya aba bakinyi ntago batwara Premier League umuyobozi ntago yakukundira ariko sofa ugiye kureba imbaraga nyinshi Sidiki naho yicaye ku mwanya wa mbere akakanya abakinyi barahamwicaje nibyo Pep Guardiola akubwiye ati ngiye njyanye muri Stoke City ntago natwara igikombe Michel Platini akubwiye ati nta mutozo ukora amajije abakinyi no bakora amajije akakanya ugiye kureba Premier League ahigeze Arsenal urabona ko ashobora kuvunika amagarayesh akamara imisi ariko abona ba Enkapi baje bamufashije sibyo ashobora kugira ikibazo Kai wari uhari umwaka ushize ariko abandi bakaza bakamusayidira ashobora kugira ikibazo kapiteni Odegaard twarabungiye yamaze ukabona harimo abaje baramufasha ku rwego rwiza mu byukuri ugiye kureba Arsenal mentalement c'est bon au niveau ya squad c'est bon ni squad vraiment bonne yitaye yo kujya kuri bataille zitandukanye turimo turareba nta déplacement nimwe yoroha kuri Vitality kuri bonus sibyo ariko kugera igihe uvuga uti ngiye ndikamata mpaka nyitsinze 3-1 urabona ko kameme ni travail nini yarakoze iyi ni weekend nziza yi mbona uravye ama match Arsenal kina uravye ukuntu mu mutwi wabo hari victoire gusa uravye ukuntu bagwana kugira bashike ku ntsinzi kandi bigoye ariko bikarangira bayishitseko ni ikintu cerekana ko bari muri ritme y'umushampion kuko muri ritme y'umushampion misi yose utegerezwa kubona ko match zose ukina nka final kandi ugenda uganya iyo final par final haragera hushika kuri ya final ya objectif yawe je ndavye ritme barimwo franchement kugeza uno munsi ukaraba nkuko she yarabivuze ukaraba effectif bafite ukaraba umutoza bamaranye igihe ukuntu ariko araba managinga amarotation akora rimwe na rimwe je mbona Arsenal iri mu nzira nziza y'igikombe umukino wa 7 ikurikiranya muri competition zose batsinda kuri buri mwanya wa Arsenal kugera ku munsi wa 20 bose bamaze guhinduka uretse umunyezamu buri umwe wese amaze gukoraho ku ruhande rwe uretse umunyezamu Raya mugenzi we ni utari wagikina match nimwe ya Premier League ariko mu yindi myanya yose sigaye mu kibuga bose bamaze gukoreshwa atari ubushake bwa ARTETA ari itegeko rya Premier League ni itegeko rya Premier League ndavuga iki uzageraho nta yindi shu ufite sibyo Sari bageze umwanya wo kugenda aragaruka umumagarayeshi nibwo arimo kugaruka iburyo yaba Ben White yaba Timber barakinnye nubwo Timber amaze gukina byinshi ibumoso bavuye kuri Karafiori Scary bageze kuri Hinkapiye urumva hagati Declan Rice yagize umwanya wo kutaboneka urumva ni mugozi y'umugabo Zubimendi nawe nibugerageza ko haba urumva nta match arasi inshuro imwe agasimburwa waza yarasimbuye inshuro imwe cyangwa se ebyiri urumva Odegaard yamaze igihe adahari eze arafasha ku munsi w'ejo n'abasanzwe babanzamo ku mpande yari yabasimbuje bose Saka ndetse na Trossard yari yabasimbuje azana Martinelli azana na none Madueke hari imbere yagize umwanya wo kutahaba ariko yahari birazwe kari Gyökeres abantu bazamutuka bagire nibiki ariko bisa nkaho rwose ARTETA yamaze kutransha kari we uzajya hari akabyigana na bamyugariro babiri bagafungurira umwanya abo ku ruhande rwose nibitega zatsinda biragaragara ko ari biki wa mugane wa Declan Rice niwe nabonye bigarukaho ati we azadushakira umwanya tugera kimwe mu bitego natsinze ntago byari bushoboke iyo atamzigira abantu ntago byari bukunde rwose uko niko babisokoza ariko wajya kureba ibyo baproduce ku ruhande mu kibuga n'ibiki byari byo byose pa raporo y'abandi ba champion baheruka ubwo ndavuga Liverpool na City wavuga ko hari iki kiburamo ariko navuga ko kugeza uyu munsi ingembo na Arsenal rasa nirimo gutsinda lokote mentale
impamvu ari kote mentale cyane niho nashyira kitse impamvu kote mentale iri gukunda icya mbere buriya deja iyo ufite groupe nini muri ufite imaze gutinda muri equipe baba bumva iki kipi basaba Odegaard arumva ko uko byagenda kose Odegaard Merkel Odegaard arumva ko icyo asabwa no gutwara igikombe cya Premier League arabyumva wiri inyuma kuri Magalhaes Saliba bumva kuri umwenda bafitiye abafana ba Arsenal nabo ubwabo bamaze imyaka irenga 3 sibyo mutandukanye na Reniyoro mutandukanye na Heaven sibyo groupe noneho ije isanga noneho ya groupe nini ihari sibyo ya groupe nini igendera kuri ya ritme iri mentale y'aba bandi hasanze nyaboneka uyu mwaka no wacu nyaboneka bakubwira ko profile uko zagenda kose uko zaba nziza kose zigomba kugira umuntu uzihuza Jado akakanya tugarutse kuri ya suje twavugaga ari nungu usubiza icyo kibazo abenshi barakubwira ko muri Arsenal ARTETA uyu mwaka nta rwitwazo ufite si yo jambo rivugwa kubera iki se bavuga ngo nta rwitwazo ufite les ingredients zishoboka ko watwara igikombe muri zo ingredients ufite abakinyi bamaze kugira maturité yo kuba barwana kuri icyo kintu basaba umukinyi arimo arakora saison ya 4 ari titire saison ya 5 ari titire umukinyi arimo arakora saison eshatu zikurikirana abo wa kabiri umukinyi nta kindi kinavuga ngewe ndimo ndareba ese umuntu wakoshize byapfiriye he ubu byapfiriye he yaba mu myitozo y'umukinyi ku giti cye yaba muri récupération yaba muri gestion ya match yaba na gestion ya après match amaze kugira iyo maturité ku ntumbera afite kuri objective afite turi kuvuga ku muntu washoye miliyoni 300 umutozo turimo turavuga ku mutozo gukora saison ya 7 hige bitandukanye n'uyu nguyu umaze amezi yakoze anniversaire y'umwaka amaze hariya uyu amorime twavugaga icyo kintu rero nawe ngo nawe ubwe atari mature enough yo kuba yatwara igikombe cya champion nta mpamvu yo kuguma hari iyo mentale jadavuga niyo nyene mu mutwe yarafise ikintu kiriko kirabasunika kibatuma bakoresha imbaraga zirenze izo bokoresheje kugira bashikaho bataragera kugeza uno munsi kandi ababikeneye ni benshi nico gituma ubona match zibagora ariko zikarangira bazitsinze baravuga bati iyi tuyitakaje umuntu ari nyuma yacu aratwegera kandi natwegera tubuze ibyo dushaka gushikako ugasanga rero mu mutwi wabo mentalma bafise uko match yose bateza kuyitsinda kandi bikarangira bayitsinze byongereza na confiance yabo ku buryo n'izindi match bazaborda muri yo sens ugasanga bariko baragera ku byo bashaka lo mental riko yakora cyane gose nko Jada yarabivuze cyane Declan Rice kwamaze kugira uruhare rw'ibitego 11 kugeza ubu ibitego 4 sezo ya kangahe sezo ya gatatu ari titirere maze gutsinda ibitego 4 muri no sezo atanga assist 7 mukanya ni saa 6 tukomeze tugende tuganira